Better Life, ubuzima bwiza no guhitamo kwacu. Ikaze kuri Better Life Show, turabakiriye abanyarwanda n'abanyarwandakazi mwese. Turabishimiye cyane uyu munsi dufite abatumirwa beza cyane kugira ngo batugezeho ijambo muri Better Life Show. So muhaye ikaze Mama Hortense, turakwishimiye cyane. Na Assumpta turaguha ikaze, ariko nagira ngo mwibwire abatwumva. Karibu Assumpta, ushaka kubwira abatwumva bose. Urakoze Eric. Maze iminsi tugirana ibiganiro, nongeye kwivuga kandi nitwa Assumpta. Ndi umumama, umubyeyi, ndi hano kuganira namwe, nishimiye no kubana na Pastor Hortense. Imana bamugisha. Urakoze cyane Mama Hortense, karibu. Urakoze cyane Eric. Nanjye nishimiye kuba ngaha, nitwa Hortense Mazimaka. Ndi umubyeyi, mfite abahungu n'abakobwa, ndashima Imana kuguha umwanya. Urakoze. So tubaha ikaze cyane mwese. Imana ibaho umugisha kuba mwamwitabiriye gahunda ndetse kugira ngo mutugezeho ubutumwa tubifuzaho abanyarwanda bose muri rusange. So dukeneye uyu munsi natekereje kuri topic nziza cyane. Murambabarira kuri kubanza kurivuga mu Gifaransa kuko biranyohera cyane kugira ngo ryumvikane neza, ariko ni by'ukuri turaza kugeza ku banyarwanda icyo rivuga mu Kinyarwanda. Topic natekereje kandi ndumva yuko iri gufasha n'abanyarwanda ni ijambo rivuga ngo père manquant. Père manquant no kuvuga ngo kubura iso, kubura umubyeyi. Assumpta n'umushakashatsi, Assumpta n'umumama ufite naribonye muri iyi domaine. Niwe twatumiye uyu munsi kugira ngo atugezeho ubumenyi na skills zose yize muri ibi bintu. Ndizera ko Assumpta ari butugezeho gahunda ibintu byinshi cyane, hari ibitabo yasomye, hari amashuri ya kaminuza yigiye muri ibi bintu cyane. Mama Hortense ni umupasiteri uzwi cyane muri social media muri iki gihe kandi uvuga ubutumwa bwinshi cyane mu banyarwanda. Abantu benshi baramuzi, baramukurikirana. So nabiyambaje mwembi, nanjye uyu munsi mbabaye kuba nta mugabo uri hano ariko njye ndahari. Nubwo maze igihe gito nshatse kandi mfite abana bato cyane, ariko ndaza rimwe na rimwe muraza kwihangana mpagare ku mwanya wa papa kugira ngo papa nabo nse nkaho mbavugireho gato. Assumpta, wasobanura neza absence y'umubyeyi niki? Urakoze kuri icyo kibazo cyiza. Mu by'ukuri nk'uko tubizi mu masosiyete y'umwana avutse avuka ku babyeyi babiri, avuka kuri se akavuka no kuri nyina. Hari igihe kimwe na kimwe rero bigaragara mu buzima bw'uwo mwana ko ashobora kuvuka yavutse kuri se na nyina ari kumwe mu babyeyi akabura. Iyo tuvuze rero kubura se, tuba dutekereza ko umwana yavutse kuri nyina na se, ariko ise ashobora kuba yapfuye. Atapfuye se ashobora kuba yatanye na nyina akagenda. Bishoboka ko nanone ya voyage cyangwa akajya gukorera hanze, ntabe ari muhira muri mission y'akazi, muri mission z'akazi. Ubwo no buryo bwa kabiri bwo kubura. Ariko hari no kubura kwa gatatu, umugabo cyangwa se w'uwo mwana ashobora kuba ari mu rugo aho ngaho, arahatuye, ariko ntabwo afitanye gusabana kwiza n'abana, bigatuma umwana muri we yumva ko atamufite, aba ari manquant, aba ari umupapa udahari wabuze. Ibyo nibyo tuganiraho cyane kubera ko kubura ntabwo ari ukubura gusa physiquement, nk'uko kuboneka atari uko gusa kuba warabyaye, ariko ngo kuri se w'umuntu urahari, ubwo wabaye se birarangiye, ntabwo biba bigarukiye aho. Nuko nagusobanurira kubura kwa se. Mama Hortense, urabyumvaho gute iyo bavuze ngo umubyeyi yabuze cyangwa absence y'umubyeyi? Urabitekerezaho gute? Wowe watubwira wo maze guhura n'ababyeyi benshi, hari abantu benshi kuganira nabo mu murimo w'Imana ukora, wowe ubyumva gute iyo uganiriye nabo? Abivuzeho neza Assumpta, navuga ko impungenge yanjye iba cyane kuri uwo mubyeyi ubura hari. Nibaza ko byo biteye impungenge. Ikindi navuga kuko yabivuze neza ababyeyi badahari aba aribo cyangwa père manquant, ikindi navuga nuko hari no kutamenya,
hari ukutamenya ngira ngo dukeneye amahugurwa kandi asumutima ni nk'umugisha kubwo ibikorwa atangiye ko bizatugira umumaro. Hari igihe ubona hari ariko utazi icyo gukora kuko nawe nta muntu wakigiyeho, urahari kumeze nk'udahari, ntuzi icyo babwira umwana, ntuzi icyo batamubwira, ntuzi ibikwiriye mu bebe, ntuzi ibikwiriye, ukumva ubwo hari kandi wabyaye bikaba bihagije, kandi mu by'ukuri umupapa nawe tutamurenganya kuko ntabyo azi. Ndibaza rero ko asumutima azatugira umumaro ko azanabitubwira, naho ubundi umupapa udahari uko yabivuze nuko uko nanjye bizi. Ushobora kubura kubw'uburangare, ushobora kubura kubw'akazi, harimo imirimo igoye, harimo abasirikare, harimo abantu bagenda bakajya kure, munoto dushatse twashyiramo n'abamisiyoneri kandi yo kuvuga butumwa. Hari imirimo nk'iyo ngiyo ishobora gutuma umuntu amara imyaka ahantu atari kumwe n'abana be, uretse ko kubera ikoranabuhanga ari umubyeyi uri usanzwe abyitaho, hari uburyo yakora kandi akaguma yegereye umuryango kandi adahari wenda kubera impamvu z'akazi runaka. Ntekereza rero ko ikibazo gikomeye ni ukutamenya icyo gukora cyangwa se kubyirengagiza. Ni ukuvuga kuri wowe ni ikibazo cyo kutamenya gusa, kutamenya icyo gukora cyangwa uburangare, cyangwa se nawe kuko ufite ibindi bibazo. Buri muntu atanga icyo afite, nawe ibyo utakiriye nawe ntabyo ufite, nawe ntubitange, ukaba uri umupapa uri responsable. Niki Assumpta, niki uyu mubyeyi abatezweho ku bana cyangwa ku muryango we? Muri rusange abana bose ababyeyi bombi baba bafite inshingano zabo, umwe wese afite inshingano ze, kandi iz'uyu sizo z'uyu, iz'umumama sizo z'umupapa. Ariko zimwe mu nshingano z'ingenzi umwana ategereje kuri se, iya mbere niyo kumuha identite, niyo kumwigisha kuba uwo ari we, kumenya uwo ari we. Iyo rero atabonye se, icyo kibazo kiba kigize ahantu gihagaze kandi kizazana ingaruka yacyo nacyo mu minsi iri imbere. Mama Hortense yakivuze neza cyane, aravuga ngo hari ukuntu ngo kutamenya byatuma umuntu abaho kandi nawe ariko bamuhaye, ni ukuvuga ngo ntawe utanga icyo adafite. Ikibazo gikunze kuboneka ni uko ari shene, abapera manka bagenda bamanka nabo ku bandi bana, no bikagenda bigihererekane. Nawe yigeze kuba manke, nawe yabuze umubyeyi utarahabaye mu buryo runaka. Icyo namashije kubona muri sosiyete yacu y'Ikinyarwanda nuko tutanabizi, nk'uko mama yavuze, ntabyo tuzi na gato ko dufite icyo kibazo. Nkunze kubona abantu bafite amareaction menshi atandukanye, wamubwira uti reaction y'umwana ikeneye se mu buzima bwe, cyangwa se wajya kugana n'umwana wa ikibazo cya mbere nkunze kubaza ni iso ari hehe, ufitanye ihe relation naso. Uko iyo icyo kibazo kihari, n'ibindi byose tubona twumva ngo abana bari mu mogi, ngo abana babaye bagize ibibazo byo kujya mu mayoga, uburaya n'ibindi nk'ibyo byose byinshi, 90% bituruka kuri kubura basi. Ise w'umuntu ni umuntu w'agaciro kanini cyane. Muri projet mfite hari imwe ndi gushaka gukoraho kandi numva ko Imana izadufasha tukayigeraho, nise ngo Papa Industrie de Stabilité. Bisobanuye iki mu Kinyarwanda? Papa Industrie de Stabilité ni ukuvuga ngo papa ni uruganda rutanga stabilité, sinzi umutuzo mu muryango, gutuza mu muryango. Stabilité nyine ntabwo twabona ijambo rikwiriye rijyana na stabilité, ariko ni ukuvuga ngo abapapa bose aho bari, aho bava bakagera, nubwo bafite nabo ibikomere byatumye batabana na base, cyangwa se base babatererana, cyangwa se base banakara cyane ukasanga nta relation bagiranye, ariko bakeneye vraiment kumenya agaciro kabo mu miryango. Bafite role iri très important, ariko biragoye kubimenya kuko ahanini habaye utubazo twinshi, ugasanga abapapa n'abamama hari ibibazo mu mago, nabo bonyine bakagera aho bakitera icyizere, bakumva ko nta nicyo bakimaze mu ngo, benshi bahura n'ibyo bibazo. Rero ndashaka ngo umutumve neza cyane kandi ndensista kuvuga ngo papa umurimo we ni munini cyane. Kenshi dukunze kubona abamama kubera ko amafamiye menshi ni monoparental, n'abamama bayarimo gusa, ariko nubwo bimeze bityo ntabwo bisobanura ngo umwanya wa se ni mutoya, ni munini cyane ku buryo esheke nyinshi zikunze kuboneka ziterwa nuko iyo presence y'uwo mupapa. Niyo mvuze presence mvuga presence émotionnelle, ni ukuvuga ngo ni ikibazo cy'amarangamutima, ntabwo ari ikibazo cyane cyo kuhaba physiquement cyangwa kuba narakubyaye, ni ikibazo cyo kureba
ese nkwereka umugabo icyo ari cyo niba uri umuhungu, ese nkwigisha kwiyemera, kwikunda, kwiyumva niba uri umukobwa, ku buryo wamenya uburyo uzatoranya nawe umugabo uzabana nawe. Sinzi ko mwari mwumva abana benshi b'abakobwa kubera imibereho yabase cyangwa se ibyo babona hanze akavuga ati ngiye sinshaka kurongorwa. Hari n'igihe umukobwa areba ukuntu se na nyina babanye akavuga ati ngewe niba ari ukukurongorwa, niba ari cyo bivuze ntaho nzajya tout simplement. Ibyo byose birakwereka ko umwana gutoranya w'umukobwa umugabo bazashingana urugo biterwa na modeli yabonye ku isi. So ise umuntu w'agaciro cyane. So ni uwuhe mwanya umwana w'umukobwa afite muri iyi process ya permanka cyangwa ya absence y'umubyeyi? Ni uwuhe mwanya umwana w'umukobwa afite ndetse n'uwe mwanya umwana w'umuhungu afite, kugira ngo tumenye se ni umwana w'umukobwa ubigiramo ingaruka nyinshi cyane, ariko ndashaka kumva se ninde uba more affected cyane, ninde ukorwaho cyane mu buryo buri negative? Societe turimo ikunze kwita ku bamama cyane, sinzi ko mubireba haba hano mbona umubyeyi, umumama, umutegarugori, kubera ko bakunze gukandamizwa kera, ubu ngubu bashyizwe ahantu vraiment bahabwa ijwi. Ibyo ni byiza cyane. Rero bibaha kwiyizera abamama, bisigaye bibashyiramo icyizere kuri bonyine, bibaha self esteem, bikabaha no kwiyumva no kumva ko bafite espace, bafata place muri society. Naho ibyo nabyo bigasubiza inyuma abapapa gatoya, bakumva bahanganye n'ikintu cyo kumva tugomba guha abagore umwanya, twarabakandamije, noneho bigatuma focus nyinshi ikajya ku bamama, nyamara byari ngombwa gufokasinga cyane ku bapapa kubera role yabo bafite muri societe no mu ngo ndetse no mu rwego rw'igihugu. Ni ngombwa ko abapapa bitabwaho cyane, bakegerwa cyane, bagahabwa imbaraga, bakaba empowered kugira ngo iyo role yabo y'ubupapa bayijue neza, impacting societe turimo. Naho mama wenyine nakora role ye itarimo ya papa ntabwo bihagije, equilibre ntayihari. Rero icyo nicyo numva nabahubwiye kuri uyu mwanya tugezemo. Mama Pastor Hortense, tuzi uko benshi nk'uko Assumpta bivuze, benshi bashobora kubura papa kubera impamvu za divorce. Hari abandi bagira ibibazo bapfushije ababyeyi, bapfushije papa yarapfuye, umugore n'umupfakazi. Ese uyu mugore wasigara n'umupfakazi cyangwa yabaye divorce ashobora kujwa role ebyiri zose? Yazijuwe igice. Assumpta yigeze kubivuga. Natanga urugero rusanzwe. Niba umuntu yaravuye mu ijisho rimwe, irindi jisho rizareba, ariko ndahamya kuvuganye n'abagabo bakubwira ngo imitsi y'iri jisho izananirwa vuba kuruta umuntu ufite amaso abiri. Tubona imiryango irimo abamama bonyine, ariko byanze bikunze iracumbagira, kandi imvune azazikorera atagombye kugira. Uzi ko muri Bibiliya ni mu nzandiko Korani Timoteyo ubundi barokomanda ko umupfakazi utaragira imyaka 60 yagombye gushaka. Binyuranye n'umuco wacu, ariko Imana irabishyigikiye kuko izi impamvu Imana yagiye gushyira hamwe umugabo n'umugore yarizi icyo bizamara. Rero turabibona ni imiryango yacu, noneho n'umuco wacu arakuvuga ngo ukurusha nyine umugore akurusha urugo n'urw'umugore, ni umutima ukasanga yabaye byose nkaho yihagije, ariko ntabwo yihagije. Nta kintu na kimwe Imana yavuze ngo ni cyiza kitari cyiza kandi kidafite umumaro. No kuvuga ngo kuba wenyine ntabwo ari byiza, ni amabura kindi. Ni ibintu byiza kuko nta kundi twabigenza. Hari imiryango n'abana barezwe na mama bonyine, baba abantu b'abagabo bagira gute, ariko kira kintu avuga cyane cyo mu marangamutima burya tuba tugifite, turanagikurana. Ni nayo mpamvu natwe niyo tugeze mu mago yacu tutamenya icyo gutanga, kuko nyine hari vide. Umuryango uri umeze gutyo, ariko ntabwo ari mwiza, ntabwo ari uri beto. So icyo gihe umuryango ntabwo bawuzuye, abo bana baba bafite ingaruka. Umwana iyo umubyaye ufite devoir yo kumuha reconnaissance, kumwemeza, kumuha akumva ko yapartena kuri uwo muryango. Umwana tumufiteho obligation yo kumuha affection, nuvuga ngo ni ukumuha urukundo. Urwo rukundo rero nirwo rumufasha nawe kugenda kwikunda, uburyo n'ubwagera hanze akuze societe abantu ntibamukunde kubera ko yabonye urukundo ruhagije muri famille, yiyumva ko ntabwo ari ngombwa ko nawe adakunda abantu bose mu by'ukuri. Icyo ni icya kabiri abana bacu tugomba kubaha. Icya gatatu tugomba kubaha ni protection. Umwana rero wabaye protege yumva ko muri famille ari protege, nawe yumva ko nawe ashobora kwiproteja hanze ejo. Akura yumva ko afite ibirindiro kuko yigishijwe, yabaye protege nawe yiga kwiproteja.
so ibyo bintu bitatu bitabonetse haboneka ikintu cyitwa kubura self esteem cyangwa se kwiyizera cyangwa se kwiha agaciro. Ibyo bintu iyo bibuze uko ari bibiri, kwiyizera no kwigirira icyizere no kwiha agaciro, iyo byamaze kubura umwana arekeraho gukura emotionellement. Umwana muto wari uko gukura birahagarara. Iyo bihagaze rero hagati aho haba vide emotionnel, kuko yabaye nk'uruhinja nturudakura kuko yabuze ibimukuza. Iyo rero habaye iyo vide niho babana twumva ngo bagiye kuzana inzoga, ubusambanyi, baje gukuzuza ya vide ya myobo ya. Rero iyo aho hantu, kuko mama Hortense yarakomeje ati ikintu cy'amarangamutima ni important. Iyo rero ushaka ko umwana yongera ifu kumulibera wa mwana muto akagenda akongera agakura, akajya kwiha esteem, ariko kandi kazi kare kugira ngo umwana azageraho. Ariko ndashaka kumenyesha ko amarangamutima ni ikintu cy'ingenzi cyane abo turibo. Reka nsubire kuri mama Hortense. Mama Hortense, reka ngewe mvugire n'abagabo, nse nk'amanga mpangara ku mwanya w'abagabo. Umugabo urabizi ubuzima kuri bumeze muri iki gihe buragoye. Abantu benshi barashakisha hirya no hino, abana ababyeyi ugasanga barimo gukora cyane kugira ngo amana nijoro kugira ngo bakore kugira ngo abana babeho. Ugasanga uwo mubyeyi ntafite n'umwanya uhagije ku bana be, kandi siwe si ubushake bwe, ariko ni ubuzima buri gutuma ugasanga 24 hours cyangwa umunsi wose ndetse n'amajoro menshi bagapasanga n'amajoro bashaka ubuzima bw'abana. Umubyeyi afite volonté yo kubana n'abana be, ariko ntabwo abifitiye ubushobozi. Wowe ubyumvaho gute? Utageze kubivugaho, inshingano y'ababyeyi ni ukubaka ibice byinshi bigize umuntu, ariko kubera societe turimo, igihugu turimo kivuye mu ntambara n'ibindi bintu byinshi, urumva nyine priority ni akazi no gushaka amafaranga no kubaka ibikorwa remezo kugira ngo kugira imihanda n'ibiki. Ariko igiteye ubwoba ni iki? Nuko dushobora gusigarana amazu atarimo ubuzima, amago atarimo ubuzima, ibizu twaba tubyubatse ariko abana kandi tumaze kuturimo turabibona abako abana badafite ubuzima. Niyo mpamvu bari mu biyobyabwenge, niyo mpamvu bari mu buraya n'ibindi bintu byose bikabije. Rero icyampa numvise agize umugisha wo kwicara ndasubita, numvaga myumva mu mutima ariko ntafite ibintu biri scientifique biri mu bwenge bikurikiranye. Icyangwa ibiganiro nk'ibyo Asumuta afite mu mutima bikakwira nko kuri za televiziyo na za radio ahantu hose, kugira ngo umuntu amenye ngo burya sinatumwe gushaka amafaranga n'umugati w'uyu mwana gusa, kuko yego nzamu umugati, nzamwishyura ishuri rikomeye, ariko nzarangiza ntafite umuntu fite ikintu cy'inyuma kidafite ubuzima. Ariko still nicyo kibazo tufite muri iki gihe. Impamvu uzarebe ikintu cyose duhaye agaciro nicyo duha umwanya, tuzi ko ariko gaciro ari kugira amafaranga. None kubera no n'iterambere ryihuse tumeze nk'abantu barushanwa. Mu by'ukuri nta muntu wadutumye amafaranga, tuzasigana amafaranga adafite abana, adafite urugo, bizaba se bitumariye iki? Munse tuzayaraga abandi, igihe azaba yarapfiye mu biyobyabwenge, ayo mafaranga nakurenza yaraga ndi. Ariko nkuko nigeze kubivuga ntabyo tuzi ko noneho hari n'ikintu abagabo bagira, kuko mu bintu Imana yabahaye harimo guprovidinga, gutunga ingo zabo, nicyo kintu bagira icyambere, bigatuma yashaka amafaranga akazarinda apfa kiyashaka, ariko abazayaha n'abazayarya yashakiraga ntibazanayarye ko azasanga barapfuye mu marangamutima. Ariko nanone ni ukutamenya, tugize umugisha hakabaho ibintu nk'ibi biza kenshi bigakwira ahantu hose, abantu bamenya noneho bakabaransa. Amafaranga tuyashake tubashyire mu ishuri, ariko tubahe na cya kindi bakeneye kitagurwa amafaranga. Kuri wowe Imana ishiraho umugabo mu rugo, imushira kuwe mwanya? Reka mubwire ikintu gitangaje. Urabizi ko Yesu nta se wo mu mubiri afite, ntabwo ari Yosefu wamubyaye, ariko tekereza Imana kureba ikavuga ngo umwana wanjye agomba kuba mu rugo rurimo papa na mama. Yosefu nta role yari afite ku buzima bwa Yesu. Yesu yatwiswe mu buryo bw'umwuka wera, ariko Imana irabizi ko birakwiriye ko kugira ngo umuntu abe ari balance abo mu rugo rurimo papa na mama. Iyo tubivuga ibi ngibi, hari igihe umuntu watandukanye cyangwa wapfakaye ashobora kwibeshya kumva turimo turamukomeretsa, ariko no, ni nkuko ndaba mfite ubumuga cyangwa uburwayi runaka, si icyo gushima. Icyo gushima nuko papa na mama bagombye kuba bahari, hanyuma bagakora uruhare rwabo. Niba ari Imana yarabihaye agaciro muri ubwo buryo igashyiraho umuryango,
nuko igashyira ko ikemera ko Yesu aba mu muryango urimo papa na mama nuko byari bifite agaciro mucyo Yesu ubwo ndatanze urugero rwa Yesu mucyo Yesu azaba cyo byari bifite agaciro uyu munsi natwe bifite agaciro ndumva abapapa benshi bakwiye kumva kuri izi ngero cyane kugira ngo bafate umwanya munini cyane babe mu mago yabo biteho abana babo kuko Assumpta sinzi wowe icyo uvuga kuri icyo kibazo nabajije ndashaka kubasomera akantu k'umwana nakoranye nawe muri Canada mu buryo bwo kumufasha no kumukurikirana afite ikibazo cya se wabuze mu buzima bwe so umunsi umwe araza arira kubera ko yari afite amaganya menshi cyane y'ibibazo uko aje ko yinjiye wajya akavuga se none ndabase wewe wibaza ko se wowe wiso yara azi uwo ari we arambwira ati I don't care ntabwo ntacyo bintwaye niba atamuzi ngeje ndo pa être victime ndanga ni basi kugira ngo bigufashe nibura gukompatisa nawe mubaze we wari we amwandikira text kuko narayifashe abadukurikira numve ko umwana namusabye ubusa ukaho ufite bonaganiriza iki kiganiro cyuko yandikiranye na se nabivuga yabiyanditse mu gifaransa ariko nagerageje kubishyira mu kinyarwanda kugira ngo sometimes mbifashishije abantu umwana yambaje ikibazo aravuza ngo muraho papa ngo ngufitiye ikibazo ni gute wakwisobanura uriwe nk'umugabo urinde uri muntu ki icyo nicyo kibazo yabajije se umva rero uko se yamushubije ise aramusubiza ati nagize amashusho menshi nagize ubwana bwiza bw'ibyishimo ufite umumama unkunda na data unyitaho kugeza ubwo data yazanye umugore wa kabiri ubwo rero atangira gusuzugura mama aravuga ngo ubuzima bwanjye na bashiki banjye babiri bwatangiye kumanuka ikuzimu tumaze gupfusha mama mfite imyaka 12 y'amavuko kuri iyo myaka nari maze kuba umugabo mfite intego imwe gusa kurangiza amashuri byanze bikunze ubwo kuri iyo myaka 12 kutitabwaho na data ndetse n'umuryango wacu munini inzara no gusuzugurwa intego yanjye imwe yabaye iyo gutsinda ishuri kugira ngo mbashe kwifasha ku myaka 16 ni ukuvuga ndi mu mwaka wa 5 wisumbuye ntaho nari mfite nshira umusaya nuko nkoresha bourse yanjye yari ihwanye na 6000 francs CFA amafaranga yo muri Côte d'Ivoire nubaka akazu kanjye ka mbere k'ibyumba 3 kwihangana gukomera no kwitanga nibyo byandanze kuri iyo myaka nari umugabo w'ibikorwa wari witezeho wenyine kugira ngo abeho ku myaka 22 nari muri kaminuza icyo gihe narirahiriye ko abana banjye batagomba kuzaruha mwanjye niba kwihangana byaranyoboye muri iyo myaka ku rundi ruhande nabaye umugabo wakunze abagore cyane ku myaka 28 nabaye umukozi mpuzamahanga maze nshaka umugore wanjye ku myaka 29 icyo gihe rero nabaye umugabo utubahiriza inshingano ze umugore wanjye n'abana banjye narwanaga no kubaha ibyo bakeneye byose ariko ngewe batamfite uno munsi niyumva nk'umugabo wafushije ubusa ubuzima bwe umugabo ufite umubabaro mwinshi iyo nitegereje abana banjye birwanaho mu buzima nk'uko nanjye byambayeho ariko bafite impamvu zitandukanye n'izanjye kuko bo barashaka amarangamutima we yashakaga amafaranga ariko nanone ndacyarangwa n'ibyiringiro ko abana banjye b'inzirakarengane bazabona inzira yabo n'ijwi ryabo uwo ndiwe mu by'ukuri kuko yasubizaga ku kibazo umwana yamubajije uwo ndiwe mu by'ukuri ni umugabo wabuze urukundo wiyubakiye mu muhanda no muri za kaminuza ariko nanone nkaba umugabo wuzuye urukundo rwa mugenzi we ukunda gufasha abandi ariko kandi ufite inengezi umugabo ukunda kuruta byose umugore we n'abana be ndizera ko nabashije gusubiza ku mpungenge zawe uko niko umupapa yashubije umwana we
ariko mu by'ukuri uwo mupapa kuri njye yabaye intangarugero. Yego. Mu by'ukuri uwo mupapa amaze gupfusha nyina, kuko nakurikiranye amateka y'uyu mupapa kubera umwana we amaze gupfusha nyina, kuko ise yari amaze kugira abagore benshi, akajya agenda ahereza buri umugore ariho akaba ariwe yitaho abana be. Nyina w'abo bana amaze gupfa ntiyabitayeho, ntiyabakibitaho tena. Umwana yirwanaho nk'uko yabivuze, kugira ngo akomeze kwiga. Umunsi umwe ngo ajya gusaba se amafaranga y'ishuri, nyina yaramaze gupfa. Ise aramubwira ati amafaranga y'ishuri ujye kumva ya nyoko, ujye kumubwira yaguhe. Yari afite imyaka 16, ngo umwana ajya kumva ya nyina ngo ararira. Naho yakwiye iryo jambo ryo kuvuga ngo ndirahiriye ngo ko umwana wanjye atazabaho nk'uko nabayeho. Yisuka mu ishuri cyane, ariko kubera ya vide twavuze abantu bajya gushakisha hirya no hino, aragenda yitanga umuntu w'abagore benshi. Noneho ahantu yakomblaga ya vide ni mu busambanyi. Mu rundi ruhande nabwo aho yibwira ko hari success ni mu mashuri menshi. Ayabonye koko abona akazi mu rwego rw'mpuzamahanga, aragenda atangira guha abo bana amafaranga, abohereza mu Buraya. Urumva umwana n'umukijya international muri Canada bamurira amafaranga atagira ingano. Ni ukuvuga ngo aragenda abaha ibintu byose sauf presence. Umwana nawe ageze imbere aragonga, ajya gushaka na wa mupapa utarigeze kuhaba. Yagize ibyago rero umwana agira nyina w'umurokore cyane. Nyina nawe kubera urugo rubi akibera mu byumba by'amasengesho. Umwana yarabaje aranakizwa, arakizwa, akaba n'umuririmbyi, afite n'impano zikomeye. Bigeze aho aravuga ati you know what, mbivuyemo ngiye kuba umuvudu, numve identite yanjye kuko ntazi uwo ndiwe. Ibi bintu abazungu batuzaniye by'amadini ntacyo bimfashamo, kuko yagiye mu rusengero yibwira ngo arabona ya famille yabuze iwabo. Ageze mu rusengero asanga ni chacun pour soi. Noneho avuyeyo arashaka aribura, aza kwiretrova agiye mu bavodu. Abavodu ni nk'abarozi. Ageze muri abo bavodu, nyina arasara, ararwara, ajya mu bitaro hospitalize arwaye. Nyina umwana abaganga barebye nyina bati ndarwaye kubera ko umwana wanjye atazabona ijuru. Umwana bamubwiye umurubatsi ngwino usatabare nyoko atazabura ijuru kubera utazabura ijuru, ngwino umurasire. Umwana aravuga ati mugende mubwire mama ngo ya myaka yose yadutaye ajya gushaka wa Yesu. Uwo Yesu utarabashije gutunganya data mu myaka 30 cyangwa 40 babanye, ntabwo ari njye atangirira. Dufite ikibazo muri iki gihe cy'abakozi b'Imana bajya mu murimo w'Imana cyane. Ndashaka kugihuza iki kibazo cyangwa ni histoire asunda tubiye. Bari mu murimo w'Imana, abapasiteri b'iki gihe bakunda mu murimo w'Imana, amanywa n'ijoro bakarera mu makesha nk'uko tubyumva, ariko ugasanga abana baba ari abashumba cyangwa bari abakozi b'Imana nibo bananirana. Ese iki kintu ntabwo ari cyo ngaruka y'ibyo bintu? Ubibona gute? Reka mvuge ko byose biva ku kutamenya. Ubuzima bwose bukeneye balance. Dutuye mu isi, twambaye umubiri, duteganya kuzajya mu ijuru kuko twizeye Yesu. Ariko mbere ko tujya mu ijuru turi nahangaha, tugomba kujyana abana bacu amashuri kuko n'abandi babyeyi babajyanayo. Tugomba gukora inshingano. Nk'ubundi ndi pastor kandi umugore, ngomba kuba umugore wanjye nkaba umumama n'ibyo. Kubura ubumenyi cyangwa se kubura guhugurwa, kubura inama, hari igihe bituma iyi equilibre niyo balance tuyica. Hari n'ikindi kinavuze cy'uriya mu mama, hari igihe ubukristo no gusenga ni koko Yesu n'ubuhungiro bwacu, yewe n'utubura ngo boroshye n'abaremeye nimuze, ariko hari igihe tubikora n'ubujiji. Umuntu akajya mu rusengero, nyita amasengesho yo guhambuka, ariko akaba ari ugahunga nk'urugo, ugahunga nk'ubukene buri ukanga kubukonfronta, ugahunga wenda nk'ikibazo wageranye n'umugabo ukanga kugikonfronta, ugahunga umwana wakunaniye ukanga kugikonfronta, ugahungira mu masengesho atarangira. Tuba tubyisha. Tuba tubyisha, ariko hari akantu kamwe ntemeranya nawe, bivuze ngo kuki abana baba bari bananirana. Abana baba bananirana kuko n'abandi bana bananirana. Harimo abana bazima, harimo abananiranye. Impamvu yitwa ko mwasenze. Yego. Mwasengeye bari abana bari munsi y'imbaraga z'amasengesho. Still ugasanga harimo ka contradiction karimo. Yego, tuba twanabasengera nako kuri, ariko agakiza umuntu akigira ku giti cyabo. Uretse ko nabo mpakana iryo kosa abakozi b'Imana dukora nanone kubera ubujiji. Ni ukuvuga ngo ukuntu ubundi ibintu biteye, ni ukuvuga ngo hari Imana,
n'ubusabane bwanjye n'Imana, hakaba njyewe n'umugabo wanjye n'umuryango wanjye, ministry ikabona kuza nyuma, ariko turabicurika hakajya wenda hari Imana itaba ukabona ministry yabaye ya mbere, ugasanga n'Imana ntimbona, ahubwo imirimo nkora niyo nahezemo, biba bipfuye. Ni ibyo byose turimo tuvuga byo kutamenya. Tugize umugisha tukabona abantu babihugukiwe kandi bafite n'uwo mutwaro, bavuga ibiganiro bikagera ahantu henshi hashoboka, iyo balance yaza. Reka mvuge kuri aka kana adusomeye, mise numva nagira nk'amarira, ntekereza ko yari ishusho ya nka 99% y'imiryango yacu, ariko tumeze twe ntidufite amahirwe yo kuvuga. Abanyarwanda babizi umuco wacu rukomeye guceceka, ariko nizeye ko nibi biganiro bihari ni wenda n'ibindi nkabyo hari icyo bizakemura. Assumpta tubyira ingaruka. Mbere yo tuvuga ingaruka, reka tuvuge ibyiza byo kugira se w'umuntu mu nzu. Iyo umuntu agize se mu buzima bwe agira equilibre, amenya kubana n'abantu bo hanze, kuko iso aguha tellement assurance, aguha umwanya umwana w'umuhungu wese. Ubushakashatsi buvuga ko avuka gatatu. Umwana w'umuhungu avuka kuri nyina, akavuka kuri se, yarangiza akavuka kuri wenyine. Uti bisobanura iki? Bisobanura ko iyo tubyaye abana yari umubebe, ni wowe mama umurera, ukamuhindura imyenda, ukuhagira, ukagaburira, ukamenya ko yasinziriye ko atasinziriye. Iyo ni role ya mama, ni ukuvuka kuri nyina. So yageze ku myaka imwe, uwo ndacyavuga umwana w'umuhungu sindagera ku mukobwa. Yageze ku myaka imwe, umwana w'umuhungu avuka kuri se. Ni ukuvuga ngo niyo mwanya, urabona abana b'abahungu bakunda abanyina cyane, bakabiyegereza bakabisirindaho cyane, hakabigiye rero se amubwira ati vaye mu bino tujye nkwereka ukuntu baba abagabo, akamugendesha akamushyira kuri vola y'imodoka, akamwigisha iby'abagabo, akamujyana ari nko muri Amerika hano tugira za neje, bakajya gukurayo neje cyangwa se guca ibyatsi, imirimo abagabo bakora, akamwigisha kuba umugabo. Niba ari umuntu ukora indege cyangwa umumekanisi, akamujyana muri garage, akamwigisha ukuntu, ndetse uko umwana agenda akura agenda anamwigisha, amugira ingero ze, amubwira ati ngewe nabayeho gutya mwana, uzirinde, dore aha nagonze. Niyo bita legacy se. Icyo ni initiation. Ni ukumuinisia kuba umugabo. Nuko umugabo aratozwa, ubugabo uratozwa kuva muri childhood kugera muri manhood, mu bwana ukajya mu bugabo, hagati aho hari adolescence. Ariko kugira ngo uva ahangaha ujye kuba umugabo, bagufata ukuboko bakakwinisia. Abakera murebe no mu mico abantu bakera bakoraga n'ibindi bihugu bakibikora muri Afrika y'Epfo, bakubwira ngo umwana bamuhereje mu ishyamba ngo nagende ngo atuzanire umutwe w'intare. Umuhungu wagize 16 ans gutyo, ibyo baba bamwinisia gucira ubwoba, kuba umuprotecteur, kuba wa muntu ushobora gukora ibintu byitirirwa abagabo. Sasa uwo mwana yatabaye initié, ari initié cyangwa se ntagire initiation, aho hantu akaguma ari umubebe eternel, akaguma ari umusore ntabo umugabo. Niyo mpamvu tubona abana bamwe b'abasore bacu tujya kubashingira akagira 28 29 30, ukamushingira umukobwa w'abandi, abakobwa baba toujours mature kurusha abahungu. None yagera muri urwo rugo akakomeza kuba umwana, akakomeza kuba umuntu ba babysitting, kandi ari umuntu w'umugabo warongoye. Niho ubona hazaza conflit nyinshi. Ariko kubera iki? Kubera ko yabuze accompagnement ya papa, yabuze initiation d'homme. Uwo mwana ubwo n'ubwa kabiri avutse, ubwa gatatu avuka w'umuhungu, avuka kuri wenyine. None afata ya mavaleur yakwiye kuri mama, agafata ayo yakwiye kuri papa, agafata ayo yakwiye muri environnement, ishuri, voisinage, abagabo beza yahuye nabo mu buzima bwe, yashyira hamwe akirema, akavuga ati ndiyubatse, mbaye umugabo, ngiye gushaka, ndakora université gutya, nzakora ibi, akagira amashwa orienté na ya bagage afite. Iyo atayibonye, of course ari éparpillé, agiye hirya no hino, agiye mu bintu twese turwanya. Uwo umwana w'umuhungu, iyo ni importance ya présence ya papa mu buzima bw'umuntu. Umukobwa nawe nature iramwinisia, ntabwo akenera ko bamufata ukuboko. Iyo umukobwa yabonye imihango ye ya mbere, aba yabaye umugore automatiquement. No kuvuga ngo icyo bakora gusa no kumubwira ngo umwana wabaye umugore, n'ukinisha ibintu bimuzabyara, nawe wenyine akaba mature, kuko nature yamugize mature. Uwo rero uwo mukobwa ikintu akeneye kuri se cyane ni estime, ni se umubwira ngo uri umukobwa mwiza,
kuko umugabo ise niwo image numero 1 ya mbere iri très important mu buzima bw'uwo mwana ku buryo niwe shusho y'umugabo niyo shusho uzamushaka ya mbere niyo shusho ya mbere important agira mu buzima bwe yireferaho ya reference ni ukuvuga ngo niyo agiye gushaka umugabo atekereza cyane cyane en reference y'uwo se yagize iyo atahabaye yakira n'abagabo batahari kubera ko abafite estime iri hasi abasaza be bakiniye role ntabwo umusaza w'umuntu afata role ya se cyakora umugabo uwundi utari so nka nyokorume so wanyu sogokuru ariko kuruta imyaka kubera ko hari n'ikibazo cya generation iyo ari umuntu w'umugabo wahabaye ashobora kuba present iso tarahabaye ni ukuvuga ngo kuba parent bi different no kuba père bisobanuye gute bisobanuye parent ni umubyeyi umuntu wese ashobora kuba umubyeyi ariko umuntu wese ntabwo ashobora kuba so hari itandukaniro riri hagati ya papa na data ashobora kuba umubyeyi umuntu wese ashobora kwitwa umubyeyi n'utarabyaye mwamwita umubyeyi bishobora kuba ndi imfura iwacu tugagira ikibazo muri jenoside abantu bose bagapfa ngasigara njyenyine nkarera barumuna banjye mba nawe umubyeyi automatiquement kandi yenda tuvuge ni mukuru gusa kubaruta uko dukura mujya mwumva hano tugira n'ikibazo cya enfant chef de famille ni ibibazo bihari nabyo so urumva ko umuntu ashaka kuba umubyeyi uwo ari we wese ariko ntabwo umuntu wese ashaka gufata umwanya wa so iso niso yarakubyaye genetiquement ariko nanone kuba umubyeyi ni role ni umurimo n'inshingano naho kuba papa kuba se w'umuntu ni genetique iyo utahabaye rero umwana umushyiramo vide iyo agize amahirwe akabona undi muntu uhagarara mu cyuho cya se ashobora kuba construire so tubwire magambo make ingaruka kugira ngo ingaruka rero z'umukobwa utaragize uwo se present utaramuhaye estime utaramubwiye ko ari mwiza utaramubwiye ko batagomba gukinirwaho n'abantu utaramuhaye kwiha agaciro utaramwigishije iyo presence ni ikikora bitabaye rero umukobwa agira ingaruka mu rugo rwe kuko nibo genre y'abagore usanga ashaka kuba yabize mu rugo akarupfiramo nta jambo agira kubera ko ari dependante arashaka kuguma aho à tout prix kuko nta kindi kintu azi kirenze icyo rero iyo icyo kibazo gikunze kuba muri moment relationnel igihe abakobwa bagiye gushaka naho ku bahungu bo ni igihe bashaka kwiyafirma nk'abagabo hari icyo ubivugaho biriya hari icyo wakongeraho mvuga nkeneye kumwumva gakeya nzi nuko nanone mu buryo akunda kubera icyo cyuho aba afite urukundo rushakisha imbaraga nyinshi bituma yakwandavura yarabuza buri kintu cyose kubera iyo manque kubera icyo cyuho nyine abuze bituma afata abantu bose ashakisha cya kintu kandi nawe nta nubwo bazi kukivuga nta nubwo bazi ko bikora ariko biba biri mu muntu wamwe imbere none se ni izihe nama wagira abanyarwanda muri rusange kuko turi abantu bahisha ibintu turi abantu tudakunda kuexprima ibintu byacu turi abantu tudakunda kwishyira hanze turi abantu urabizi ibyo ndi gukubwira urabyumva neza cyane nanjye ndiwe tubwire ni izihe nama wagira abanyarwanda abapapa abamama imiryango muri rusange inama ya mbere nayigira abantu bafite icyo bamenye uyu munsi arakupa beza nkunze kubibona muri generation ntoya uyu munsi mu bantu tuziranye mu makupure tuziranye generation zikiri abajene badakuze cyane bo hagati bataraba muri 40 42 38 ntangiye kubona amakupure menshi babikora neza harimo n'abagiye bahitamo yego bafite ubushobozi bahitamo batwebwe bamwebwe harimo bafite ubushobozi bagiye bahitamo ko abamama batajya ku kazi bigisha abana bari mu rugo umupapa ukabona ari perezida ntangiye kubibona ni byiza abafite icyo bazi babibwira abandi kuko generation z'abakuze bangana nkanjye n'abandi bari hejuru yanjye benshi ntabwo babizi abagize amahirwe yo kubana n'ababyeyi bakiriye igitsure abandi kubera ibintu byagiye biba banziza jenoside bari barafushije ababyeyi hakiri kare habaho ubunzi ni uvuga ngo ni generation z'ibisenzegeri none uko twifuzaga igihugu wenda kitarimo jenoside kandi cy'iterambere risiganwa twahugiye muri ibyo Imana ishimwe ko twabibonye niduhindukire none twubaka ubumuntu
ufite icyaza kibwira abandi yiceceka hanyuma natwe abafite icyo bazi twemere kwigishwa dutega amatwi ibiganiro nk'ibi hari igihe umugabo ashobora ngiye ubwo ni umugabo w'umunyarwanda n'igi kise banyigisha najyaga mbona igihe twageraga inyigisho z'amakupure z'abashakanye twajyaga tugera tuvuga ko se ko tari igiterane cy'abagore ko cyari abagore gusa bahari kuko umugabo aravuga ati n'igi kise banyigisha ntazi nyamara birahari ntabwo uzi kuba papa uhari ntabwo uzi icyo wabwira umukobwa wawe ntabwo uzi ko badakeneye gusa umugati na minerivare ntabyo tuzi ariko umuntu akurikiye ibiganiro nk'ibi Imana tugiye neza uzavuga byinshi cyane umuntu akurikiye ibiganiro nk'ibi yakumva icyo yakora yakumva icyo yakosora ariko noneho umugisha n'imiryango igiye kuvuka izakiza byinshi ariko niriho ndahamya ko hari icyo umuntu yagarura wakwicana n'abana bakona basaba imbabazi kuvuga ati burya nari nzi ko iyo natanze minerivare n'ibiryo biba bihagije sinahabaye nibaza ko nitwemere ko turwaye dufite society irwaye kandi irarwaye pe iterambere riri ariko mu imbere turapfuye ibimenyetso byose turabibona nubwo tugerageza kubisha ariko turabibona nitwemere ko turwaye twemere dukire twemere twige twemere twigishwe tubikurikire turebe ko twagira ibyo tugarura mama watase subi inyuma gato ku kibazo reka umbabare kugusubiza inyuma ariko ndashaka kubaza ikibazo umuntu arakijijwe ariko yabaye muri ibibazo bya permanent uyu munsi arakijijwe ese ukizwa biba bihagije ibibazo biba bikemutse byose ko twumva ngo makorero deliverance bamukoreye deliverance yarabohotse urabizi ukuntu abarokore dukunda kuririmba cyane ese gukizwa bituma ibi bintu byose cyangwa ibi bikomere byavuye muri ibi bintu biba birangiye ntabwo biba birangiye kimenye ko bitarangiye ibyo bibazo turimo tuvuga biri mu nsengero aho dusengera bigaragaza ko kuba narakiriye agakiza izina ryanjye ikaba ryanditse mu gitabo cy'ubugingo ibibazo ntibyarangiye umuntu agizwe n'ibi bice bitatu afite umubiri afite umwuka afite ubugingo ntekereza ko ibibazo byose byica ahantu mu bugingo bikeneye umuti wawo buri kintu kigira ikikigaburira n'ikigikoraho umuntu ashobora kuzajya mu ijuru rwose ariko hano mu isi yarabaye igisenzegeri atarakoze ibyo yasabwa gukora ataratanze ibintu kuko nawe atarabifite rero dukeneye inyigisho ziri balance zombi yego nituvuge kureka ibyaha uzwa ari umuntu uri imbaraga ziva mu byaha kubera ibi byapfuye ibi bidahari ntafite imbaraga ntazi impamvu yagiye mu byabwenge ntazi impamvu asambana arashaka gukizwa ariko bya bintu yabuze kuva kare bituma umuntu agira na balance muri agamutima ye ntabyo afite rero tugize umugisha tukabona abahanga bashobora kutubwira ibiganiro nk'ibi impamvu no mu rusengero bidahagije nuko ari igihe ikintu mbanze wenda ari Matayo na Petero gusa nyine ntabwo icyo mfite ariko muye nasi umutagahura n'undi muhanga nk'ibyo urumva bizana ya balance rero agakiza ni keza kazatuma tubana n'Imana mu ijuru ariko ntabwo gahagije ukwiriye ubundi bumenyi bugufasha kuba mu minsi ufite hano ku isi kuko ntabwo dukiza ngo duhite dufata ijyo mu ijuru dufite indi myaka ushobora kumara na 80 ufite ibyo ugomba gukora kuko n'abandi bantu badakijwe babifite urakoze Assumpta watugiriye inama wowe nk'ufite inararibonye muri ibi bintu niki cy'inama wagira abanyarwanda kuri ibintu tumaze kuvuga nongeye ku cyo mama Tonsi yaravuze ikintu cyo ikintu gikomeye cyane mu buzima bw'abantu ni ukumenya kubabarira nabyo biterwa n'uko wasobanukiwe n'icyo ubabarira izo ni imbaraga ziba kuko hariho kubabarira uwaguhemukiye nk'uwo papa udahari ariko hakabaho no kwibabarira kuko hari ibintu byinshi dukora kubera ko tutababonye abo papa ukagira umujinya ukamwanga ukadevelopa ibintu bitandukanye hari na za kamere nyinshi cyane tugira mu rwego rw'agakiza ukajya ubona umuntu ukavuga atari kuriya muntu ko akijijwe ko aba mu gakiza ko asenga cyane ko yiriza cyane ariko kuki kamere idapfa kamere idapfa ni ukubera ko atagize conscience y'igikomere cye ngo agishyire mu izina amenye na symptome zacyo cyangwa se ingaruka zacyo noneho abashe kupardona no kwipardona abashe icyo nita mu gifaransa lâcher prise kurekura narekura noneho abe free na Yesu abone espace kuko Yesu ahantu anyura n'ahantu hari pure Bibiliya yonyine iravuga mu nzira nyabagendwa ngo yitwa kwera ngo iyo nzira ngo ni ababandi ngo nubwo baba ari abaswa ntibazayinyura ngo ariko inyamaswa z'inkazi ntizayinyuramo ni ukuvuga ngo hari ahantu tuba inyamaswa z'inkazi tuba abantu b'imijinya tukaba abantu b'amashyari kandi byose tubisanga no mu nsengero ibyo rero biterwa pas nécessairement nuko ari kubishaka hari n'igihe utanabizi kumeze gutyo
kubera iki? Kubera ko hari ikintu utaciyemo, hari igikomere utabaye conscient, hari ukuntu utakivuye. Rero hari uburyo bwo kuvura ikintu mu buryo wabaye conscient, hakaba n'uburyo bwo gusenga noneho kugira ngo lumiere, imbaraga z'Imana zikubeho, noneho wavance. Urakoze cyane Assumpta, urakoze cyane kudukurikira kuri Better Life Show. Kandi ndabashimiye cyane Mama Hortense, ndagushimiye Assumpta. Intego yacu ni kubaka imiryango, intego yacu ni kubaka ubusame n'abantu, intego yacu ni kubaka imitima y'abantu. Murakoze cyane, Imana ikomeze bahumugisha. Namwe ndabashimiye cyane, namwe ndabashimiye Mama Hortense kuboneka kwanyu by'agaciro cyane, kandi ndizera ko ibi ngibi biri bukore ku Banyarwanda ndetse no ku miryango yacu y'Abanyarwanda. Ubuzima bwiza no guhitamo kwacu. Murakoze cyane. Better Life, ubuzima bwiza no guhitamo kwacu.